nibwo bwiyunge nyabwo ku banyarwanda. arakoze cyane Karikiste Sankara mu ndirimbo ye Akamama, ati interahamwe mwazirushije iki? ni ukuvuga mwebwe FPR-DMI ko namwe muri ba rukaraba nkaba. radiyo ishakwe ijwi rya Rwanda Freedom Movement ivugira i Washington DC, dufite saa 10:07 isaha za Washington DC, tukagira saa 4 z'ijoro n'iminota saa 10 z'amanywa Washington birumvikana, tukagira saa 4 z'ijoro n'iminota 8 noneho isaha z'i Paris, Buruseli n'ahandi mu Burayi bwo hagati, tukagira saa 5 z'ijoro zirenzeho iminota 8 isaha y'i Kigali. Kuri uno wa mbere tariki ya 29 Mutarama mwaka w'2018 tugiye kubagezaho ikiganiro twahaye ino nyito FPR-DMI yatangaje ko Loni yo yahinduye inyito ya jenoside. Nako nsubiremo, FPR-DMI yatangaje ko Loni nayo yahinduye inyito ya jenoside. Muri kino kiganiro muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe, ndabashuhuje inshuti bakunzi ba radiyo ishakwe. Muri kumwe kandi na bwana Jonathan Musonera, akaba ari umunyamabanga mukuru wungirije w'ishyaka ishakwe Rwanda Freedom Movement. Ariko kubera impamvu mu by'ukuri z'iki kiganiro kidasanzwe ndagira ngo nibutse yuko ari na perezida wa komite nshingwabikorwa ya Rwanda Truth Commission. Nyuma yo gushinga ihuriro nyarwanda RNC, Jonathan Musonera niwe uriho nyumva, ndibutsa ko watangije ibikorwa byo kunga abanyarwanda nko kwibukira hamwe abahutu, abatutsi, abatwa ndetse n'ingabo ziriya za XFAR na ziriya za APR. Ibyo bintu bitangije rwose byarateye intambwe nziza cyane kugeza igihe ishyaka ryacu twashinze ihuriro nyarwanda RNC ryigaruriwe na MNDCD ifatanyije n'abandi bagifite amatwara ya FPR-DMI mu by'ukuri nk'uko twagiye tubisobanura. Jonathan Musonera rero n'ibijambo nako niba uriho nyumva nagira ngo ufate mikoro usuhuza batwumva none dutangire ikiganiro. Ndumva biriho bititira, yego ongera twumve. Ubu ntabwo unyumva? Ubu ndakumva neza. Okay, reka mbanze ngushimire uburyo wafashe kugira ngo dutegure iki kiganiro, kandi ngushimire ubwitange bukomeye bw'uburyo uyobora radiyo n'uburyo dutegurira ibiganiro bikomeye bijyanye n'amateka yacu, bijyanye no kunga abanyarwanda, bijyanye no kugaragaza ukuri ku byabaye ku gihugu cyacu, ndetse no kwerekana uburyo igihugu twakigarura mu murongo no kunga abanyarwanda. Nkaba rero ngushimiye iki kiganiro cyiza tugiye kuganiraho ku bijyanye n'akaga n'amahano yagwiriye u Rwanda n'abanyarwanda mu kuva mu myaka 90 kugeza uyu munsi. Ndagira ngo rero nsuhuze abadukurikiye, mbararike kandi baze dufatanye muri iki kiganiro, kuko ni ikiganiro gikomeye kandi kirebana n'ubuzima bwacu, kandi mudufashe kurushaho kutwungura ibitekerezo kugira ngo tujye tubasha gukora ibiganiro birimo n'inama zanyu, birimo no gufatanya mu buryo buri hamwe. Amahoro n'imigisha y'Imana bibane namwe rero muri iki kiganiro. Murakoze. Nawe ubwawe Jonathan ndagushimiye, kandi nanjye ndagushimiye ndanagushuhuje. FPR-DMI yatangaje ko Loni nayo yahinduye inyito ya jenoside. Kuwa gatanu tariki ya 26 z'ukwa mbere 2017 inteko rusange y'umuryango w'abibumbye yatoye ko buri wa 7 Mata buri mwaka uhindura inyito. Wari usanzwe ufite inyito wundi umunsi mpuzamahanga wo kuzirikana jenoside yo muri 1994 mu Rwanda, niko byitwaga.
niko byanavugwaga guhera mu mwaka w'ibihumbi 2004 kuko icyo cyemezo uwo mwanzuro wo gukoresha imyitoro wari waratowe n'inama rusange ya Loni mu mpera z'umwaka wa 2003 ukaba waratangiye gukurikizwa mu mwaka w'ibihumbi 2004. ubu noneho rero ejo bundi kuwa gatanu niko tumaze kwivuga mu kanya, ejo bundi kuwa gatanu tariki 26 z'ukwa mbere 2017, nk'uko FPRDMI yari imaze igihe kinini cyane ikora ibikorwa bikomeye bya diplomasi byo kugira ngo nyine inyito ibe nka kuriya bayikoresha mu Rwanda, inyito yagiye ihindagurika nk'uko utabiyobewe. Kuva rero muri uno mwaka, kuva hatorwa nyine uwo mwanzuro watowe n'abantu benshi, watowe n'ibihugu byinshi cyane bya Afurika, turaza kubireba. Uyu munsi none uzajya witwa umunsi mpuzamahanga wo kuzirikana kuri jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'igihumbi 1994 mu Rwanda, niko bizajya byitwa guhera ejo bundi mu mezi abiri, tariki ya 7 z'ukwa 4 mu mwaka wa 2018. n'imyaka izakurikira birumvikana. Umuntu akaba yakwibaza ati ni ayahe masomo umuntu yavana kuri kino cyemezo kigaragara ko cyashegeshe MRND-CDR. radiyo itahuka yari yarigaruriwe n'iyo MRND-CDR, yaba se noneho igiye kumva ibyo tutahwemye kuyihanura. Jonathan Musoni rero mbere yo kugira ngo rwose dutangire, nagira ngo ibi nako wenda turaza gusubiza ibyo bibazo tumara kureba neza ibyabaye, tumaze no kureba imyifatire y'abantu bundi niyo hagurutse kinyugunyugu baba bakoze commentaire mu Rwanda. Ariko icyo cyemezo gikomeye cyane, narebye ku binyamakuru bya MRND-CDR bisanzwe nka Rugari, ndeba no kuri radiyo MRND-CDR yigaruriye yitahuka, yari radiyo twashinze nyine bakayiroga tukayivaho tukayibarekera tugakora izindi. Narebye shwi mu biganiro byose guhera kuri uwa gatanu mu biganiro bya Jean Paul Turayishimye, ibyakurikiyeho birimo Bacondo na Serge, ibyakurikiyeho birimo Basenga nabo bakunda guhakana birimo Basenga. Nta na hamwe icyo cyemezo gikomeye bari bakivuga, cyangwa se ngo bavuge bati mwebwe Kigali n'ibinyamakuru byanyu muriho murabeshya, icyo cyemezo ntabwo cyafashwe. Nta kintu na kimwe, baraciye. Ijambo ni ryawe Jonathan, cyangwa se reka ntangi dutangire iyo text, dutangire izo nyandiko z'ibinyamakuru byo muri leta y'agatsiko ya FPRDMI nko kuwa gatandatu. Reka gato. Yego. Reka gato mbere y'uko twinjira muri izo nyandiko mbanze ngire icyo navuga gatoya cyane kuri iki kibazo tugiye kwinjiramo no kuganiraho. Ni ikibazo tumaze imyaka myinshi kuva nk'uko wari ubitangiye tushinga ihuriro nyarwanda RNC mu 2010 mu kwezi kwa 12. Ndagira ngo nibutse n'abatwumva ko umwaka wakurikiyeho 2011 aribwo narwanya intambara yo kugira ngo dutangire gahunda yo kwibukira hamwe no kugaragaza mu by'ukuri ukuri kwagiye guhishirwa kuri jenoside yakorewe abatutsi ndetse na jenoside yakorewe abahutu, kuko byari bikomeye kugira ngo abahutu n'abatutsi begerane babe banatinyuka kwibukira hamwe ababo bapfuye, cyane ko iyo nzira cyangwa se urwo rukuta FPRDMI yari yararushyize hagati y'ayo moko yombi kugira ngo ibashe uburyo bwo gukoresha amaraso cyangwa se agahinda n'akaga byatugwiriye mu nyungu zayo bwite. Twagiye turwana izo ntambara mu by'ukuri kugeza aho dutandukaniye, kuko imyumvire kuri icyo kibazo itari imwe, cyane cyane harimo ibice mu by'ukuri bibiri bikomeye. Harimo igice cy'abagize MRND-CDR bahoze muri leta ya MRND,
bazi amateka ya MRND na sederi, bazi jenoside uko yakozwe n'uko yateguwe. Hakabamo n'ikindi gice cy'abatutsi b'abasirikare bari bazi neza uruhare mu birahanja mu matwi, ibyumbwira n'ubupfapfa cyono hinduka ntacyo utamenya niba utaramenya umuntu ari nkundi, umuntu ari nkundi kimwe nawe, umuntu ari nkundi. Uri umunyabwenge mbwira nawe, kuba umwirabura ukaba umwera, ukaba uburiwe wabihisemo, kuvuka mu bakire cyangwa ukavuka mu bakene, si wowe wabihisemo, sinundi wabiguhitiramo, nukuri mba nk'urugamba yaguhanze yonyine niyizi kandi byubimenya ubimenye. Ntacyo uramenya, ntacyo uramenya ubwo utaramenya, ntacyo utamenya niba utaramenya umuntu ari nkundi, umuntu ari nkundi kimwe nawe, umuntu ari nkundi. Erega urabica bigacika muri rubanda, ubabwira ko ubwoko bwawe buruta ubw'abandi, uracyajijiriwe kutigera ku bana b'inyange, baduhaye urugero rwiza twese, ku muntu ari nkundi. Ntacyo uramenya, ntacyo uramenya, ntacyo uramenya niba utaramenya, umuntu ari nkundi, umuntu ari nkundi kimwe nawe, umuntu ari nkundi. Udakunze ngo akunde uwaruza, yakunda Imana atigeze arabukwa, reka kumutoteza n'ikiremwa cyayo, ko wisanze niko nisanze, ko wibonye niko nibonye, ntawe uhitamo ubwoko n'igihugu, ntawe uhitamo. arakoze cyane uwo muririmbyi Jonathan wari ugize ikibazo, si nkuruzi muri studio, waba uriho unyumva wenda nubwo nakuruzi? Waba uriho unyumva Jonathan?
hari ikibazo rero kibaye gikomeye. Jonathan rwose yabuze neza. Simbona ukuntu twaba dukomeza kino kiganiro. Reka ndebe ko namutegereza. Biratinze mu by'ukuri, ubundi ntabwo muruzi muri studio. Jonathan ugize ikibazo, waba uriho unyumva nubwo nakuruze? Komeje, reka tugerageze gatoya. Nibikomeza kwanga buriya harasigara kureba ibibazo byabaye, kuko ni Jonathan wari umutumirwa mukuru. Bityo rero niba byanze, wenda ikiganiro twagisubika tukaza kugitangira mu masaha akuze kurushaho. urupfu nicyo kibi kiruta ibindi, urupfu nicyo kibi kiruta ibindi, ariko rutubera inzira igana ikiza kiruta ibindi. Urupfu nicyo kibi kiruta ibindi, urupfu nicyo kibi kiruta ibindi, ariko rutubera inzira igana ikiza kiruta ibindi. Arakoze Kizito Mihigo. Ubanza Jonathan waba ubonetse, uriho uranyumva noneho? ndakumva neza, sinzi niba wunyumva. Ndakumva neza nyine. hari habaye ikibazo, nshyiraho indirimbo, nshyiraho n'indi, ubu ndakuruza ngubu. ntabwo nzi aho nabiriweho mu by'ukuri. njye nagumije mvuga ngira ngo ndimo ndumvikana wenda. oya, ni telefone yawe yagiye rwose, yavuye muri studio neza byacitse. ndakubura, ndakomeza ndavuga. wanyumvaga se wowe icyo gihe? oya, ntabwo nakumvaga. sinzi ahubwo aho naringereje, niba navuyeho ngeze he. aho wari ugejeje, uzi ko wari watangiye gusobanura ukuntu waharaniye kugira ngo abanyarwanda bahure, ko ari urugamba wamazemo igihe kinini cyane, nk'uko nanjye nabiteruye. naho mu by'ukuri wari ugeze, wabikomeza n'ukabivuga mu magambo make cyane, kugira ngo nyine dutangire turebe iryo tangazo ryabaye, ryagaragaye mu binyamakuru bya leta ya FPRDMA. wari uriho uvuga nyine ko wabiharaniye cyane, ko kuva tugitangira ishyaka RNC ihuriro nyarwanda, ko guhera mu mwaka w'2011 waharaniye yuko abanyarwanda bahura, hakabaho kwibukira rimwe. ni nk'aho wari ugeze. urakoze bwana Joseph. reka noneho nkomereze aho ngaho naringereje. mu magambo make, icyo nashatse kugira ngo ngaragaze ni uko mu by'ukuri iyo ukurikiye neza, igitekerezo cyatumye dushinga RNC cyari cyo kugira ngo duhuze abanyarwanda mu moko yose yacu yahuye n'ako kaga, tubashe kuganira mu by'ukuri uburyo tuzubaka ubumwe bw'abanyarwanda. mu by'ukuri abo twari kumwe basa nk'aho bakoresheje amazina yacu, ariko gahunda twari dufite mu gitekerezo mu by'ukuri bayigizayo, ari nazo ntambara zabaye kuva
dutangiye muri 2011 aho natangiye n'igitekerezo nyine cyo kwibukira hamwe yaba jenoside yakorewe abatutsi na jenoside yakorewe abahutu, dutangira uburyo bwo kwibuka, ariko mu by'ukuri harimo ibice bibiri. harimo igice cyari kibogamiye kuri MRNDCDR n'igice cyari kibogamiye ku bari abasirikare ba FPR-DMI. iyo mitwe yombi mu by'ukuri yashatse guhisha ukuri ku ruhare rwa MRNDCDR muri jenoside yakorewe abatutsi. Igice cya gisirikare nacyo kigerageza guhisha ukuri ku ihanurwa ry'indege ryakomye n'imbarutso ikomeye muri iyo jenoside, ndetse kigakora na jenoside yakorewe abahutu. Ibyo twagiye tubigaragaza aho dutandukaniye, kuko icyo gitekerezo nicyo twari twubakiyeho, turakijyana tucyubaka mu zindi nzira tumaze gutandukana, ari nacyo cyavuyemo kubaka Rwanda Truth Commission, kugira ngo buri wese ufite ukuri n'umutima w'urukundo azatanga ubuhamya, anagaragaze ukuri ku byagiye biba. Ibi rero biba ubu ngubu mu by'ukuri ni ingaruka z'ibyo byose. Izo ngaruka ni izihe? Turibuka neza ko FPR-DMI yatangiye mu by'ukuri inyito yitwa ko ari jenoside, ari itsembabwoko n'itsembatsemba. Igenda ihindura inyito kugeza aho muri 2003 bemeje nyine ko ari jenoside yakorewe abatutsi. Ibyo rwose nta nubwo byewe mbyigoragoraho, kuko nibyo ni jenoside yakorewe abatutsi, ariko Kigali iyikoresha ite? Abayihakana se bo bakuramo iyihe nyungu? Bifasha se nde mu kubihakana? Cyane cyane ko abo twari twarashinganye RNC harimo abahakanaga, kandi babikoze mu by'ukuri nyuma biranadutangaza ko byanakozwe no kuri radiyo Itahuka, bikazanamo n'abantu twibwiraga ko ari abahanga mu mategeko, harimo nka Profeseri Kambanda, harimo n'abadidasi Gasana, harimo n'abandi batandukanye twibwiraga ko bari muri opozisiyo, ariko wakumva batinyuka gukoresha radiyo Itahuka bahakana ko nta jenoside yabayeho. Ukibaza, ese aba bantu bashobora kunga abanyarwanda gute? Bashobora guhuza bate abantu bahuye n'ako kaga muri ayo moko yombi kugira ngo babashe kuzubaka u Rwanda noneho rutarangwamo jenoside? Ibyo twagiye tubinenga, nabyo biri no mu ntandaro yatumye dutandukana. Ibi rero turabivuga kuko noneho ikigaragara noneho FPR-DMI yabashije gutekinika itekinika Loni, none ya nyito bajyaga barwana nayo bavuga ngo ni jenoside y'abanyarwanda, noneho bemeje ko ari jenoside yakorewe abatutsi. Abayihakanaga rero ni iyihe nyungu bakuramo? Ese FPR yo inyungu ikuramo nuko yo irayikoresha kandi ikabasha no kuyibohesha bamwe mu bahutu bahakana ko badafite koko n'icyaha cya jenoside cyangwa se ibindi byaha, bashaka kugira ngo bagaragaze ukuri. Bikaba rero ikibazo kiri aho ngaho. Ibyo tugiye kuganira ubu ngubu ndetse biri no muri ibyo binyamakuru ni ukugira ngo twerekane ko opozisiyo idakwiye kubaho ikora nk'uko FPR-DMI ikora, cyangwa se uko MRNDCDR yakoze mu gihe cyayo. Opozisiyo ikwiye kubaho ivugisha ukuri, opozisiyo ikwiye kubaho igaragaza ukuri ku byabaye mu mateka yacu, niba koko dushaka igihugu gishya, umunyarwanda mushya uzi neza ukuri kandi ufite imbabazi kuri buri muntu nk'umuntu ufite ubumuntu. Uyu mugoroba rero iki kiganiro kirakomeye, ndagira ngo abadukurikira batwumve neza kandi babashe gusobanukirwa, barebe n'iryo tekinika rya FPR-DMI nk'uko twagiye tubivuga kuva kera ko guhakana jenoside yakorewe abatutsi bitabafasha, kuko bazi neza ko iyo jenoside yakozwe ndetse harimo n'ababigizemo uruhare. Nk'uko
harimo abahakana jenoside yakorewe abahutu. kubera iki? kubera ko harimo ababigizemo uruhare ndetse barimo muri opozisiyo. ibyo rero dukwiye guhaguruka tukabyamagana, tukagaragaza ukuri kugaragara ku byabaye ku mateka yacu, tudafite umususu, tutabyigoragoraho, kuko ibyo ni agahinda kuri twe. ni imiryango twabuze, tuba imfubyi bitari ngombwa, turera imfubyi natwe twari dukwiye kurerwa mu gihe ibyo ako kaga kose katugwiraga. ni agahinda kuri twe, ariko nanone ntabwo dukwiye gupfukiranwa ngo dutinye kuvuga ukuri ngo kubera ko dutinya abantu. ahubwo dukwiye gutinya kubeshya no kutavugisha ukuri. tukaba ari byo dutinya, ahubwo tugatinyuka tukavugisha ukuri kukajya ahagaragara, kuko ukuri guca mu ziko kandi ntigushya. Joseph, ngira ngo noneho nagira ngo mbanze urakoze cyane, noneho twinjire mu kiganiro nyamukuru. urakoze cyane Jonathan. nk'uko nari natangiye mbivuga mbere yo kugira ngo ufate ijambo uvuge nyine ibyo bintu twaharaniye, n'ukuntu MRNDCD ifatanyije n'abantu bari muri FPRDMI mu by'ukuri bashaka gukomeza sisiteme, nabo batinya yuko ukuri kwagaragara, bityo amahano bakoze akaboneka akajya ahagaragara. ibintu babikora uko byakozwe, si byo tugiye gutinda muri aka kanya. ejo bundi kuwa gatanu tariki ya 26 z'uku kwezi turimo kwa mbere mwaka wa 2017, FPRDMI yazindutse rwose mu binyamakuru byayo yishima cyane ko Loni yafashe umwanzuro. ni nako inyito rwose ya mbere yasohotse mu kinyamakuru cyayo Igihe, yasohotse hafi saa tanu z'amanywa, yari saa 4:54, isohokana ino nyito igira iti Loni yafashe umwanzuro wo gukosora inyito y'umunsi wo kwibuka jenoside yakorewe Abatutsi. murumva nyine ko ibyo bintu bisobanutse. iragira iti kuwa 23 Ukuboza 2003 nibwo inteko rusange y'umuryango w'abibumbye yatoye umwanzuro 58/234 wagennye ko itariki ya 7 Mata iba umunsi mpuzamahanga wo kuzirikana kuri jenoside mu Rwanda, cyangwa International Day of Reflection on Genocide in Rwanda mu Cyongereza. ati u Rwanda rwari rwarasabye umuryango w'abibumbye ko iyi nyito ihinduka, iyi tariki ikemezwa nk'umunsi mpuzamahanga wo kuzirikana kuri jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, hashingiye ku kuba umuryango w'abibumbye warashyizeho urukiko ngo mpuzamahanga n'ibindi sinagiye kurondora. bari barabisabye, bakoze diplomasi nyine. aha ni bivuga, ntabwo ndiho nsoma iyi article. kugeza igihe nyine ejo bundi nk'uko tumaze kubivuga, ejo bundi kuwa gatanu nyine ubwo busabe bwabo buhawe agaciro, bityo guhera ejo bundi tariki ya 7 z'ukwa kane uwo munsi ukazajya witwa umunsi mpuzamahanga wahariwe kwibuka jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. nk'uko maze kubivuga, iyo nyandiko yasohotse kuwa gatanu hafi saa 5 mu masaa 8 y'ijoro muri hano mu Burayi, ni ukuvuga saa 2 za Washington. radiyo Itahuka yaravuze ariko ntiyagira icyo ibivugaho. Jean Paul Turayishimye wari umunsi we cya kiganiro Igihe ni iki, ubundi rwose n'inyoni igurutse i Kigali agira icyo ayivugaho. iyo Nyiramongi azinze umunya biba birebire, bakabitindaho bakabiganiraho amasaha 3. ariko iyo nkuru ikomeye cyane yaracecetse, ntacyo yigeze avuga. kandi nk'uko mwabyumvise, rwari hashize amasaha arenga 10 isohotse, kandi ubundi ntibisanzwe, n'ikintu gito bakivuga. kuwa gatandatu ukurikiyeho habayeho ikiganiro ngo kuri short waves, kuri swa cyabacondo, bavuga ku bintu byo muri Addis Ababa, nyine biya bintu byaho Kagame yaragiye gutangira imirimo yo kuyobora umuryango wa Afurika.
babitindaho cyane, ariko icyo kintu gikomeye ntibigeze bakivugaho na busa, kandi ni ikintu kijyanye na diplomasi gikomeye. Mu yandi magambo, ni intsinzi ikomeye ya diplomasi ya FPR-DMI, ikaba ari defete, gutsindwa bikomeye cyane kwa MNDCDR n'ibyo yari imaze iminsi ifindafinda, kandi twagiye tubaburira nk'uko wabivuze Jonathan. Uyu munsi rero basubiriye, uyu munsi tariki ya 29 Mutarama 2018, navuze yuko ibinyamakuru bya MNDCDR n'ibindi nka za Rugari kuva icyo gihe nta kintu bari bavuga na gatoya, kandi nabo niyo habaye umuntu wigaraguye mu byondo babimaraho icyumweru babivuga, bagaraguye mu byondo ngo mu rwego rwa biriya ngo by'amatorero bamara nk'icyumweru babivuga, bikaba feri ndende. Ariko iyo nkuru ikomeye ntabwo bari bayivuga kugeza amagingo yanga nabo ba Rugari rwa MNDCDR niyo radiyo itahuka yigaruwe na MNDCDR kimwe n'abantu nyine bagifite amatwara ya FPR-DMI. Niba icyo kwantekereza ko bo bafitemo uruhare rutoya cyane muri kino gihe, kuko bigaragara ko ari inganzwa. Amerika n'Uburayi rero niko iyo nyito y'uno munsi mu kinyamakuru Igihe yaje ivuga. Amerika n'Uburayi byashatse kubangamira umwanzuro ku nyito yo kwibuka jenoside yakorewe Abatutsi. Kuwa gatanu habayeho kwishima, ariko uyu munsi habayeho no kugerageza kuvuga bati Amerika n'Uburayi bashatse kubangamira umwanzuro ku nyito yo kwibuka jenoside yakorewe Abatutsi. Abavuze bati Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi byashatse kubangamira umwanzuro ku nyito yayo ikoreshwa kuri jenoside yabaye mu Rwanda mu mwaka w'1994, aho hatongerwamo ijambo yakorewe Abatutsi, bakavuga ko bidatanga umwanya wo kwibuka abantu bose bishwe muri icyo gihe. Aho urumva ko bavugiye mu by'ukuri, ariko abenshi bagiye bavuga ni nk'abahutu bazize MNDCDR kubera ibitekerezo byabo, cyangwa se rimwe na rimwe kubera ishusho isa n'abahutu bakabicira kuri za bariyeri, n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Harimo mu by'ukuri n'irondakarere, ibyo ntibabivuga cyane kuko benshi ntibabizi, ariko ibyo byose byari birimo n'abo bavugaga. Ntaho bigeze bakomoza cyane ku bwicanyi bwa FPR, nabyo bikaba ari ibintu biteye isoni, ari Amerika n'ubwo Burayi. Inyandiko yakomeza igira iti ati amateka aragaragaza neza ko uwo mugambi wa jenoside yakorewe Abatutsi wateguwe ndetse ugashyirwa mu bikorwa, ndetse hari ibikorwa by'umuryango w'abibumbye bihamya ko yibasiye ubwoko bumwe igahitana abasaga miliyoni imwe. Ahangaha nyine iyi nyandiko ya FPR-DMI iribagirwa yuko hari n'izindi nyandiko za Loni zivuga ibikorwa bya jenoside byakozwe na FPR-DMI. Aha nyine birumvikana ko nabo batabivuga, bakabyihorera bakabirengaho. Dukomeze inyandiko. Irakomeza igira iti inteko rusange y'umuryango w'abibumbye kuwa gatanu ushize nibwo yatoye uwa 7 Mata, ibyo nabivuze, ikawita nyine noneho inyito nshya, umunsi mpuzamahanga wo kuzirikana kuri jenoside yakorewe Abatutsi. Ibindi byose mu by'ukuri twabivuze. Avuga ngo Valentine Rugwabiza nyine ambasaderi uhagarariye u Rwanda mu muryango w'abibumbye, hari aho yagize ati mu nyito yashyizweho n'umwanzuro 50, ibyo twabivuze nabyo reka mbyihore ni ukwisubiramo. Hari aho yakomeje agira ati kugaragaza ibyabaye n'amagambo akoreshwa ni ingenzi cyane igihe havugwa kuri jenoside. Atamayeri yo guhakana no gupfobya jenoside arazwi neza. Abantu barimo n'abayigizemo uruhare bakunze kuvuga ko habayeho jenoside ebyiri, bibwira ko kuvuga ibyo byabakuraho uruhare bayigizemo. Ati iyo ngingo yatinzweho cyane. Iyo ngingo ngo yatinzweho cyane ku iyo article ivuga ati bitewe n'uko muri uko kwibuka jenoside hari abavuga ko kongeraho ko yakorewe Abatutsi byatuma hatazirikanwa abandi bishwe mu gihe yakorwaga, bazizwa ko batari bashyigikiye uwo mugambi mubisha. Abo nta ubitayeho Jonathan. Gusa rero n'Abatutsi ubwayo bazize jenoside ntabwo FPR-DMI mu by'ukuri bitayeho. Biba nyine ari amaco yo gushaka
indonke no gushaka gutwikira amahano nabo ubwabo bakoze. Aragira ati ambasaderi Rwabiza Valentine akomeza agira ati mu isobanurampamvu ry'uwo mushinga ngo yagize ati buri mwaka mu Rwanda kuri biri gikorwa cyo kwibuka dushima umurava n'ubumuntu bw'abanyarwanda bose babuze ubuzima bwabo bazira ko batari bashyigikiye jenoside yakorewe abatutsi. Aho Jonathan umva ko ari ikinyuma cyuzuye babikora bya nyiroreshwa nyine byo kubeshyabeshya ibyo nabyo tukunze kwamagana. Inyandiko yakomeza igira iti Amerika n'Uburayi barifashe. Ahangaha umuntu yakwibuka yuko Amerika yibyanze neza ishobora no gukoresha veto ntibihite na gatoya ariko rero yarijuruse irangije irifata kimwe nabo mu Burayi. Ahantu rero tugiye kugera Jonathan niho hakomeye cyane, aho ino nyandiko y'uno munsi tariki 29 ivuga ibihugu byatoye bigashyigikira FPRDMI. Wagize neza kwibutsa ko twebwe jenoside yakorewe abatutsi tuyemera cyane ndetse tukamagana n'abagerageza kuvuga ko itabayemo bari babo bakambanda ndetse n'abagasa nabo ngabo nk'uko babivuze. Nongere mbyibutse, si cyo kibazo twe dufite. Ikibazo gifitwe cyane cyane n'abo ngabo twagiye tubwira tuti mubireke ibyo bintu mukora mu by'ukuri abo bikamira nabo n'ubundi byakamiye igihe mwiraye mu baturage cyane cyane mu bwoko bw'abatutsi mukabarimbura mukica n'abatavuga rumwe na MNDCD, bityo ubutegetsi nyine bakabona ukuntu babufata n'ubu ndetse bakaba bakibikoresha kugira ngo babugumane. Kuva igihe nyine nta gihe tutavuga yuko MNDCD buri gihe wagira ngo rwose yaremewe gukorera ibyo FPRDMI yifuza kandi ivuga kwiyanga. Dukomeze rero noneho tureba ibihugu byatoye nk'uko ambasadrice Rugwabiza Valentine ivuga ati mbere y'uko uyu mwanzuro utorwa ngo ndikwavuga Rugwabiza yahamije ko hari ibihugu byari byamaze gushyigikira ko ukorwa uwo mwanzuro. Ibyo bihugu ngo birimo Algeria, Benin, Botswana, Burkina Faso, Repubulika ya Centrafrique, Chad, Congo, Djibouti, Guinée Equatoriale, Eritrea, Ethiopia, Gabon. Ati harimo kandi na Gambia, Ghana, Guinea, Israel, Kenya, Lesotho, Liberia, Madagascar, Mali, Mauritanie, Mauritius, Monaco, Maroc, Namibia, Niger, Nigeria, Philippines, Sierra Leone, Afrika y'Epfo, Sudan, Swaziland, Togo, Turkiya, Uganda na Vietnam. Ati nubwo bitabuje ko uyu mwanzuro utorwa, Leta Zunze Ubumwe za Amerika ntizishimiye ko umwanzuro wo muri 2003 uhindurwa mu gihe u Rwanda rwashimangiraga ko umutwe n'igika cya mbere nta kindi kizahinduka. Amakuru yagiye ni kunyandika komeza igeta amakuru yagiye hanze nuko mu batoye uwo mwanzuro hatarimo Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ibihugu by'i Burayi, ahubwo Israel yakunze kenshi kwifatanya na Amerika iyo yashyigikiye ubusabe bw'u Rwanda. Ndumva twarekera aho ngaho ibindi abashaka babyisomera bandi cyakora reka mvuge gatoya cyo uhagarariye Amerika mu muryango w'abibumbye yavuze, witwa Kelly Curry wari uhagarariye Amerika yagaragaje ko guhindura inyito bitagaragaza neza uburemere bwa jenoside n'ubugizi bwa nabi bwakorewe andi moko. Aho urumva ko yabivuze Jonathan yari kocuye. Ati yahamyaga ko mu gihe cya jenoside hari abahutu n'andi moko bishwe bazira ko batari bashyigikiye umugambi wo kwica abatutsi, bityo ko bakwiye no kuzirikanwa mu buryo bumwe. Yakomeje agira ati ntabwo turitambika ku igikorwa cyo guhindura umutwe w'uyu mwanzuro. Twizera ko ari ngombwa kumva uburyo tubonamo ibintu birebana na jenoside
butigeze bugabanuka ndetse tuzakomeza kwibuka abayiburiyemo ubuzima. Hari rero n'uwitwa Eric Shaburo wo mu muryango w'ubumwe bw'Uburayi nawe wagize ati birababaje kuba hatarabayeho ibiganiro mbere kuri iyo ngingo, cyane ko hari hakenewe ko kwibuka abahutu n'abandi bishwe mu gihe cya jenoside bazira ko batari bayishyigikiye. Yego urumva rero Jonathan, ibyo bintu byabaye mu kintu umuntu yakwitwa ko kirimo amanyanga mu by'ukuri, nk'uko uwo muntu uhagarariye umuryango w'Uburayi yabivuze, ndetse hakabamo n'akangononwa ka leta zunze ubumwe za Amerika nk'uko byumva, kabone n'ubwo zifashe gusa ntizishyireho veto. Wumvise ibihugu byatoye, ibihugu by'Uburayi bavuze ko bitabitoye. Muri ibyo bihugu byanatangaje kubona Ubwongereza nabwo bugomba kuba butarabitoye, bwaragiye muri ibyo bihugu by'Uburayi. Ngira ngo ibyo wabibonye Jonathan, ijambo ni ryawe. urakoze cyane bwana Joseph kudusomera ino nkuru yasohotse muri iki kinyamakuru cy'igihe cya Kigali. Mu by'ukuri ikigaragara ni iki? Ikigaragara na leta ya FPR-DMI ikiharanira si ukurengera abo batutsi bishwe muri jenoside cyangwa se guhagarara ku kuri kw'ibyabaye. Irarengera inyungu zayo muri Loni no muri ibi bihugu, kwerekana ko ari ibihangange byahagaritse jenoside. Ariko mu by'ukuri ntabwo ariko bimeze, kuko iyo haba harimo ukuri nuko baba baragaragaje uruhare rwabo muri iki gikorwa cya jenoside, cyangwa se uruhare rwabo n'uyu munsi wa none mu gutsemba abarokotse jenoside. Ikindi, kurwana ku nyito n'ubusanzwe iyo nyito irahari. Kugira ngo nivuge ngo jenoside yakorewe abatutsi, mu by'ukuri biraturuka kuki? Biraturuka no kuba MRND-CDR bagumije guhakana ko iyo jenoside itakozwe. Ari nabyo byagiye bishyira puresha kuri leta ya FPR-DMI kugira ngo noneho na Loni ibashe kwemeza iyo nyito. None mu by'ukuri koko bayigezeho, kandi uzi neza ko twagiye twamagana abantu bo muri MRND-CDR bageragezaga gupfobya cyangwa se guhakana ko mu by'ukuri nta jenoside yakorewe abatutsi yabayeho, ngo ari ubwicanyi abanyarwanda bagize. Kandi mu by'ukuri abari mu Rwanda bose bazi neza uko iyo jenoside yakozwe. Ntawe umuntu muzima ufite ubwenge utekereza ushobora gutinyuka kuvuga ngo nta jenoside yakorewe abatutsi yabaye, uretse wenda umuntu w'umushinyaguzi cyangwa ufite ubundi bugome muri we ashobora kubivuga uko abyifuza kugira ngo ashimishe umutima we, ariko ntabwo bihindura icyakozwe cyangwa icyabaye. Ikigaragara rero ni iki? Ni uko biranafasha FPR-DMI guhisha uruhare rwayo muri iyo jenoside n'uruhare rwayo yagize mu gutsemba abahutu. Ari nacyo kibazo kiremereye Loni ibundikiye, gikubiye muri ya mapping report kigaragaza uko igisirikare cya FPR-DMI cyakoze jenoside ku bahutu, ko amaherezo n'ibishyikirizwa ababishinzwe n'inkiko bishobora kuzaba jenoside. Twe rero mu by'ukuri nk'ababaye muri icyo gisirikare, nk'ababaye muri ubwo buyobozi, tuzi neza mu by'ukuri ko ibintu byakozwe n'uko byateguwe. Ari nayo mpamvu twashyizeho Rwanda Truth Commission kugira ngo tugaragaze uko kuri, twerekane ko ibyo binyoma byose bishingiye kuri iyo mitwe yombi y'abicanyi y'abagizi ba nabi dukwiye kuyamagana, tukagaragaza uko kuri kumeze. Aha ngaha nagumije kugenda nkurikira ibiganiro bikorerwa kuri radiyo Itahuka, nkumva intambara zihari ku kibazo kijyanye na jenoside yakorewe abatutsi, twibaza ese aba ngaba mu by'ukuri niba bafite intambara imeze gutya,
nibigera kuri jenoside yakorewe abahutu ko yakozwe n'abasirikare ba fpr kandi ababihakana bamwe barakoresha radiyo itahuka ni rnc irimo abasirikare bahoze muri icyo gisirikare irimo ndetse n'abahanuye indege noneho bo jenoside yakorewe abahutu bazayemeza bate bazabigenza bate ese ibyo byaha bizazimangana kubera utwo dutsiko twibumbiyemo abo bantu ngo uko kuri kuzimangane ngo noneho opozisiyo ngo kubera ko ngo ikwiye kurwanya kagame gusa ibindi bigacecekwa ntabwo ibyo ngibyo bishoboka. Jonathan rero uvuze abantu nyine bakunze kujya kuri radiyo itahuka bagahakana jenoside ku mugaragaro. Ahangaha mfite nk'ingero ndi butange gatoya ndaza ngiye kugushyiraho twa kiripu. Hari ka kiripu kagufi rwose, ibyo ni ibyabaye ejo bundi kuri 29 z'ukwa 28 nako z'ukwa 12 2017. ejo bundi ni ukuvuga ko hashize ukwezi kumwe, aho mu kiganiro kwitahuka bise Evode Uwizeyimana yahuye n'ibibazo uruhuri bigeze ku ngingo ivuga kuri jenoside. Aha nyine bariho bishimira ko ngo habayeho kutumvikana mu nteko ishinga amategeko. Baza rero gushyigikirwa cyane nk'uko bisanzwe, noneho bajya mu bikorwa byo guhakana jenoside. Ibyaje kurakaza umwe mu bacikacumu ukunda w'umufatanyabikorwa kuri radiyo itahuka ukunze kugeza aho witwa Enoch Kabera wahoze ari depite. Arababara cyane kuri iyo tariki ya 28 z'ukwa 12 2017, aho bariho bifuriza abantu ubunani babumurisha nabi cyane, bamushinyagurira, biramubaza cyane, aho yavuze ati Kambanda nubwo avuga ngo abavuga ko habayeho jenoside y'abatutsi ngo ntacyo bazi, ati ahubwo niba utakizi, ati sinshaka kugira polemike hano, ati ndashaka ko tuzabonana amaso ku yandi nkagira ibyo mwereka. Ikindi cyo yaje kubwira Serge ati Kambanda arahakana wowe ukicecekera. Mu yandi magambo uri nyoni wigira nyoni nyinshi, ni wowe wabazanye banahakana ukicecekera. Reka ko kantu ngashyireho Jonathan hashize ukwezi. Uvuga nuko Kambanda ibyo yari yavuze gufungura mu mutwe yabisobanura, intent byose byasobanukaga. Cyakora hanyuma ndumva tuzashakana atari kuri radio, kuko numvise nawe wamuretse ajyaho rusije, hazamwe ibintu bitari byiza. Reka mfate ijambo yavuze ngo hari abantu baba batazi ibyabaye, naho namushyira, kuko ibimenyetso y'ushakashaka ntugira ibyo wirengagiza. Nshimire Evode ahangaha nibura yerekanye ko na Didas aho hanakunda kuhajya kuri bagosora, akibagirwa mu yasoma ntibasoma ibya mugenzi na nyiramusogo, ko icyo cyaha bagihamijwe gutegura. Aha ntabwo twajya muri detaye ngo tuvuge ibyabagosora twese tutarasomye iyo dosi. Kuyizanamo hano akaba ariyo highlightinga ibyo abandi ntubizane, cyangwa ntunagaragaze koko icyo bamureze n'iki, ni ibimenyetso batatanze cyangwa se bakimureze nabi nka kuriya Evode yabivugaga. Biba bigoye kubitwumvisha wa mugani nicyo wawubajije. Ariko ubundi birasobanutse uko itegeko rikorwa. Jonathan rero ngira ngo urabyumvise, ati Kambanda, ati Gasana nk'uko nawe wabivuze, ijambo ryawe. Ati ndetse na Serge wigira nyoni nyinshi akirebera hirya, ntababwira ati musigeho, ijambo ryawe. Urakoze Bwana Joseph. Muvandimwe ndagira ngo rwose nongere ngushimire uburyo wamfashije kugira ngo iki kiganiro tugitegure, tugerageze kugaragaza ukuri. Urumva n'uwo muvandimwe afite agahinda
ariko kubera ko yatinye gutoboka ngo avuge ibiri muri we, arasaba ngo Kambanda bazahure kuko ntashaka kumusubiriza kuri radiyo, ariko gereka musubirize kuko Enoki ni umuresikape, azi uburyo umuryango we warimbutse muri jenoside, ntabwo ushobora kumwumvisha ko nta jenoside yabayeho, uretse nawe n'umuryango we azi n'indi miryango myinshi yazimye izira ubwoko bwayo. Kambanda w'umunyamategeko ubihakana, ese yavuga ko abatutsi baba barishwe bazira iki? Hari uwo bari bibye? Hari ni ikihe cyaha bari bakoze kugira ngo kibe icyaha rusange ku batutsi bagomba kurimbuka, bakarimbukana n'iyo? Ese Gasana we yaba abivuga kuko yatahanye abe ntacyo bari mu gihugu bamubwiye, akumva ko gusa akwiye gupfobya cyangwa se kumva ko ntacyo bimutwaye, kumva ko imiryango yacu yarimbutse, abakecuru, abasaza, abana, inda zivuka n'izitaravuka, akumva ko bishwe kubera iki? Ese kubihakana bikuraho ko byabayeho? ibyo noneho Serge wigira nyoni nyinshi, we arigira nyoni nyinshi kuko niwe ubatumira, si ubwa mbere si ubwa kabiri. Ibyo byo mu mwaka ushize mu kwezi gushize icyo kiganiro gikorwa nk'uko wabidusobanuriye. Uzi ko mu byo twapfuye ibyo birimo, uribuka ko habayeho ikibazo gikomeye cyane ku kibazo cya Kambanda, ndetse n'umuhuzabikorwa w'uyoboye RNC agasaba ko badakwiye kumugarura no kwitahuka. Uribuka ikibazo cyabayeho mu by'ibitabo byangeze? Uribuka ibibazo byabayeho mu bantu baza kuri radiyo itahuka no mu bihe bishize bavuga ko ari jenoside itigeze ibaho, bavuga ndetse ahubwo ngo 73 nta batutsi bapfuye, bavuga ahubwo ko ngo abahutu bagombaga gutsemba abatutsi ahubwo babagiriye neza, hari abarokotse. Abantu bagatinyuka, radiyo ikaba igikoresho nk'icya RTRM. Bitandukanye. Ugize neza Jonathan kwibutsa, yego ugize neza kwibutsa ko harimo abavuze kuri 73 nta byabaye, ari nako bahakanaga iyo jenoside. Reka none twongere twumve, ni kagufi rwose, twongere twumve Enoch Kabera aho naho yijujuta akora region kuri Bacondo n'abitwa Basenga, bavuga ngo jenoside yabayeho, ngo hariho gukabiriza, kandi bakavuga ko muri 73 abantu batishwe, nyine nta bahutajwe. Reka twumve naho aho hari ku itariki za 10 z'ukwa kane umwaka ushize wa 2017. kubera amaramuko no gusaba ubuhungiro no gusaba ibyo bibaho kubera ko bari babuze ubundi bufasha. Ariko ugiye kumbwira ko ntazi abantu batemwe, ni ukuvuga ko tutabutanga. Dukwiye gushyira afaze muri ibi bihe ibintu birebana no kwibuka jenoside yakorewe abatutsi nk'uko tuyemera, n'abavandimwe bacu b'abahutu umunsi bafashe rwose badutumire tujyeyo, duforushe leta kuzageraho ikabyemera, kugeza igihe tuzumvikanira umunsi umwe ariko tudatonekanye. Hari ibyo abantu baba batazi, birashoboka. Hari ibyo umuntu yirengagizayo, cyangwa se hakaba n'ibyo utabona kuko bitakuriho. Ibyo ni realite. Nk'iyo umuntu avuze ngo muri 73 nta batutsi bapfuye, data wacu baramwishe ndeba mfite imyaka 8, ni ikibazo. Baradutwikiraga, gutwika se byaba bwemeje iki? Ni ukuvuga ngo hari ibyo ubutazi kubera ibihe wari urimo cyangwa aho wari uri, cyangwa bivuze ngo bakabiriza jenoside. Kuyikabiriza ntiyabaye,
ahubwo wavuga yuko hari abo bibagirwa cyangwa se ko bayigizemo uruhare, ibyo ni ukuri, ariko kuyikabiriza yarabaye kandi yemera muri ibi bihe it's wrong mumbabarire nakoresheje za emotion, ariko ibisubizo bizava muri twe. Guhakana ko hari abato bapfuye si byo, kudahana babishe si byo. Jonathan aho ngaho ari ku itariki ya 10 z'ukwa kane umwaka wa 2017, ni ukuvuga ko hari mu gihe cyo kwibuka. Mu yandi magambo, ku Batutsi urumva ko radiyo itahuka mu gihe cyo kwibuka tariki ya 10 z'ukwa kane 2017 bariho babyoroga n'abo ngabo basanzwe nyine bafasha radiyo itahuka. Ijambo ni ryawe. Urakoze muvandimwe Joseph. Reka nshimire nanone uyu muvandimwe Enoke, kuko uwe mu by'ukuri ako kababaro turagasangiye, kandi mushimire cyane kuba ari umwe mu Batutsi b'abaresikape bemera jenoside yakorewe Abahutu, nubwo itari yatangazwa nk'uko bivugwa mu mvugo z'amategeko na Loni n'ibindi, ariko nawe mu by'ukuri yemera ko iyo jenoside yakozwe. Urabyumviye no muri iyo mvugo ye, aranavuga ati nibitangazwa tuzageza aho twumvikana umunsi umwe ariko tudatonekanye. Rwose nongere mushimire. Nanone ngaye abahakana nk'abo ba Condo yasubizaga, ndetse n'abandi baza kuri radiyo guhakana ko habayeho jenoside yakorewe Abatutsi. Aha ngaha ndagira ngo Joseph uze kumfasha nanone, kuko turimo turanerekera muri ibyo bihe, kuko muri aya mezi niho akaga kari gakomeye cyane mu gihugu, cyane cyane ku Batutsi, ariko ari nako FPR DMA itari yoroheye Abahutu inyuma mu bihe by'intambara, ariko bicwaga nabo amanywa nijoro. Nubwo byo bitagaragaraga, byakorwaga n'igisirikare, ariko itsemba Abatutsi mu by'ukuri byakozwe na MRND-CDR, baryigisha bamwe mu nterahamwe ndetse na bamwe mu ntagondwa z'Abahutu zagombaga kumva ko zigomba kuba hari uko zitsembye Abatutsi, ndetse zigatsemba n'Abahutu batavugaga rumwe nabo, bakaba baragiye bicwa. Ikindi kinatera agahinda nanone ni Abahutu bahishe Abatutsi baje bagatsembwa na FPR-DMI. Mwumve ako kaga n'amahano yagwiriye u Rwanda, mwumve abantu bashobora kuba n'uyu munsi wa none bitwa ngo bari muri opozisiyo, bashaka guhishira ayo mabi, ngo duceceke, ngo tuko kuvuga abantu ngo bari muri opozisiyo. Opozisiyo irimo abantu bateye batyo, yiyopoza kuri nde, yiyopoza kuki? Mu by'ukuri bazatugaragarize icyo biyopozaho. Ese ikibahuza ni iki? Niba n'uyu munsi wa none badashobora kwibuka ngo bibukire hamwe ayo mahano, niba uyu munsi wa none badashobora guhagarara kuri radiyo ngo bavugishe ukuri, bavuga uko jenoside yakorewe Abatutsi yateguwe n'uko yakozwe, bagaragaza uko FPR-DMI igisirikare cyayo ubuyobozi bwayo bwateguye gukora jenoside ku Bahutu, bukayikora, bukanagusha MRND-CDR mu mutego wo guhanura indege, kuko bari bazi neza ko bari bwirare mu Batutsi bakica. Ni nabyo mpora mbabwira, ntacyo FPR-DMI byari biyibwiye kugira ngo Abatutsi bapfe, kuko ntabwo bari bafite urukundo ruruta urwo mwebwe mwabanye nabo, mwari mwarakuranye, mwarashyingiranye, mwarabanye, mugatinyuka mugahindukira mukabica. Uwo mutego muwugwamo, ndavuga MRND-CDR n'abambari bayo. N'uyu munsi wa none uwo musaraba mukaba mukiwuhetse, kugeza uyu munsi wa none ari naho hari ikibazo gikomeye cyane no kurwana n'inyito ngo Loni yavuze ngo ni jenoside y'Abanyarwanda. None ngaho imvugo yayihinduye, ubu se noneho baravuga iki? Barahakana bashingiye kuki? Niba barwanaga n'imvugo kuruta kwerekana ibikorwa byakozwe bibi nk'ibyo, hakabaho ahubwo kubihakana. Reka nshimire n'abandi bose mu by'ukuri bagerageza kugaragaza ukuri, kuko
ibi bihe ni ibihe bigoye, ni ibihe bikomeye ku banyarwanda, ku mateka yacu. Turimo turerekeza mu mezi yo kwibuka, turimo turerekeza mu mezi y'akababaro gakomeye cyane ku gihugu cyacu. Ndasaba kugira ngo mwihangane abakurikira iki kiganiro, kuko nta kindi gishobora gukiza imitima yacu uretse kuvugisha ukuri no kugaragaza ibyabaye. Joseph, wakomeza kugira ngo dukomeze kuri uyu murongo tugaragaze imyumvire ari imyumvire ya FPR-DMI n'imyumvire ya MRND-CDR, kuko iyo mitwe yombi niyo yagize uruhare rukomeye muri iri tsembabwoko. ndagushimiye cyane Jonathan rwose, ko unavuze uti abapfobyi n'abahakanyi bakunda kwifashisha Loni ivuga ko ngo ari jenoside nyarwanda. Wavuze rero uti noneho se baza kuba abandi. Ahangaha ngira ngo babikweretse, niyo mpamvu baruciye bakarumira kuva ku wa gatanu kugeza amagingo ya ngaya. Ikindi rero nakwibareza Jonathan, ibi bintu aho biriho bigana, iyo icyo gice cya mbere cy'urugamba baragitsindwa bikomeye muri MNDCD, ndetse si impamya ko kubera nyine ukuntu bahora banafasha FPR-DMI batazanatuma noneho izemeza ibihugu bigize umuryango w'abibumbye gushyiraho itegeko rihana, kuko harimo n'abatangiye kubisaba muri Afurika gushyiraho itegeko rihana nka ririya kuri jenoside yakorewe abayahudi. Twebwe ntacyo bidutwaye kuko ntabwo duhakana jenoside yakorewe abatutsi, ni na byiza kuri twe rwose, ntacyo bidutwaye, nta gahinda bizadutera. Gusa rero MNDCD inyungu ifitemo ni izihe? Ni iki ishobora kubakana n'abemera ko habayeho jenoside yakorewe abatutsi kandi ko yateguwe? Urumva rero ko Jonathan, inyubako zose zihari muri opposition zirimo abantu nk'abo ngabo bahakana amahano bakoze, cyangwa bagahakana amahano y'abahuje ideology bakoze, nicyo gituma opposition idatera intambwe. Jonathan rero nagira ngo rwose mu kugana ku musozo twumve wibukije nanjye nibukije yuko tutahwemye kubabwira yuko ibyo bintu byaba ari ubukunguzi, ntacyo bizabagezaho. None biriho biragaragara baguye mu kantu bihishe, bariho baravuga ubusa, bariho baratapfuna indimi. Ahangaha nagira ngo nibutse nanone iyi clip yo ni ndende, ni hafi iminota 14, uruhuka unywa amazi, ufata akarahuri k'amazi umaze umwanya uvuga. Iyi clip y'iminota hafi 14 ni ya Ali Abdul Karim, nawe washyigikiraga nyine abo ngabo ku nyungu za FPR-DMI, mu by'ukuri nawe afitiye ideology, abashyigikira kuri icyo gihe cyacu tuvuga tuti radiyo twashinze muriho murayangiza, muriho murayobya urugamba. Tubwira Serge yaramwandikiye umuhuzabikorwa mukuru wanashinze iyo radiyo, wanamuzanye kuri iyo radiyo ariwe Dr. Theogene Rudasingwa, amusubizanya agasuzuguro, ndetse na ba Jean Paul Turashimye nabo baramufasha. Nabo bari Abdul Karim nabyibuka, kuko hari umugambi nyine wo kudestabiliza ihuriro, cyane cyane abatemera iyo mico ya MNDCD, dore ko abo ngabo ako gatsiko k'abatutsi bahoze mu gisirikare bo bavuga ko bazakomerana na MNDCD, noneho bageraho babageza nyine bakazabashuka nk'uko babigenje hambere. Ahangaha nibyo bibwira buri wese abazi ko azashuka undi. Nagira ngo rero twumve iyi clip ya Ali Abdul Karim yo ku itariki ya 14 z'ukwa karindwi umwaka w'2017. ni ukuvuga yuko hashize amezi hafi arindwi, tuvuge hafi arindwi, nawe agize gutya abivuga officiellement nk'umuntu nyine w'umuvugizi w'umuvugizi w'ishyaka. Abivuga nyine rwose ko wumvaga ko nyine avuga ko ari ishyaka ryamutumye gukora mise au point, abwira abo ngabo bose nyine bapfobye ba jenoside. Nayo amagambo ye rwose nayo ntanyura ku mpande. Ni ukuvuga yuko ibintu bimaze kugera ndabaga.
aha rero nituyirangiza Jonathan urahambwira ndakubaza nako ibyo uzi abantu nk'aba ngaba bo muri MNDCD n'abo muri FPRDMI ni iki kibahuje? Mu gihe nta kibahuje ni gute bashobora kurwana urugamba rukatera intambwe? Reka twumve iri jambo rya Ali Abdul Karim asubiza nyine yamagana ibyo byari byavugiye kuri radiyo Itahuka. Ndaza gusaba unyemerere ngire clarification ntanga ku murongo w'ihuriro, ariko cyane cyane no kugira ngo abantu ntibahuzagurike ku bintu biganirwa kuri radiyo Itahuka. Urakoze cyane. ugifite ijambo bwana Ali, reka iyo pozisiyo yivugeho kugira ngo nze kuza ku bya Diane nyuma urangije ntarajya ne kuza kubigarukaho. Jean Paul urakoze cyane. Jean Paul kubunyemereye. Jean Paul n'abadukurikiye mwese, yewe ndi komiseri w'itumanaho n'itangazamakuru mu Abanyarwanda. Radio Itahuka ni party y'itumanaho n'itangazamakuru yashyizweho, ihuriro ryayishyizeho ari kuyishyiraho Abanyarwanda kugira ngo dutangire kugira ibiganiro, buri muntu avuge yisanzuye, avuga agize. Uyishinzwe cyangwa uyiyobora nawe wisanzura uri independent ni mugenzi wacu Serize Ndayizeye. Hamaze iminsi rero hanyuraho ikiganiro, abantu benshi bagiye bibaza niko niwo murongo w'ihuriro, ni ibiki ibingibi bimeze bite? Abantu bamwe bakumva ngo habayemo gutonekara, habayemo ibiki, ariko abantu babivuze sinzi uko bameze, ariko ni amarangamutima. Njye buri genda bivuga Abanyarwanda ikibazo dufite kureba twebwe ibyacu turebe akababare kari ku bantu. Muri biganiro bimaze iminsi binyuraho, hari ikiganiro ngo cyaje gisa nkaho kivuga kiti mu magambo make ngewe mbibonye, ishobora kuba ndi wrong, abantu ntibanyumve nabi, ni assessment yanjye ko nabikurikiye ndabyumva, inshingano zanjye mfitiye abantu barayizinze complaint ngomba kubikurikira, nabikurikiye ndabyumva. Bisa nkaho bivuga ngo jenoside ntabwo yabaye cyangwa yaranabaye, yatewe nako FPR yateye muri 90 itariki ya mbere ukwa 10 muri 1990. Iyo utangiye guha justification ikintu kibi cyabaye, rero uvuga yuko nta kibazo kigomba kuba. Iyo ni icyambere, ntabwo ari umurongo wa RNC w'ihuriro. Ndizere ko atari n'umurongo wa platform, kuko mu mahame yayo yakurikiye yemera yuko amateka y'igihugu agomba kuzakorwa n'abashinzwe amateka, bakabijyaho impaka mu buryo budafite aho bugamiye, mu buryo budatoneka umuntu uwo ari we wese, mu buryo butagira ikintu icyo ari cyo cyose. Kuza rero ukavuga ngo abantu bari mu gihugu mu Rwanda bari abaturanyi bishwe kubera yuko hari FPR hari byari yakoze, habya bindi abantu bavuga ngo iyo bumva tuvuga ngo Kagame yarashe indege niwe wacanye ikibiriti cyatangiye jenoside, ntabwo bivuga ngo iyo jenoside urayigesifiya, ntabwo bivuga ngo iyo jenoside ntabwo yarateguwe. Jean Paul, umuntu ushaka guhakana ko jenoside yabaye, jenoside y'Abatutsi, uwo nguwo nge ku bwanjye banumva atandukanye ibyo twemera muri FPR muri RNC, ari nabyo twemera muri platform n'abantu benshi bagenda bemera byanemejwe na UN. Ntabwo bivuze yuko kuko mapping report yabivuze hari urundi rukiko wenda na UN nk'uko bikora ushobora kuvuga ngo habaye n'indi jenoside yakurikiye iyo yabaye muri 1994. Icyo ni ikindi kibazo, n'indi context y'ibindi bintu bizaza. Jean Paul, ubu ngubu ibyo turimo kuvuga ubu ngubu, wumva Kagame arimo kwita ikinani. Hari abantu bamaze imyaka irenga 20 n'ingahe bari mu mashyamba, hari abantu bamaze imyaka 20 n'ingahe badashobora kujya mu Rwanda, naho bari Kagame arimo kubakurikira ababuza mu Rwanda, badashobora no kujya no mu karere
afite abantu babashimutayo za Kenya za Uganda za buri hantu hose Burundi imbere mu ziko de mushahidi ngo ariyo bamushimutiye Kongo ntabwo baryama ntibagira ibiki aho nk'abo bantu ntabwo mvuze ngo nibatere ariko nk'abo bantu bafashe iya mbere bakavuga urabizi na nyina wundi yabyaye undi bagatera hanyuma Kagame iba arimo gukora amazi arimo kwica abantu yarabujije ubuhwema agafata n'ukuntu ategura intore ze mwumva ibyo Kabarebe bategura bari abana ategura ibiki abo bana bakumvira Kabarebe bagahaguruka bakica abantu warenganya bano bantu bavuze batereka natwe tugende natwe turabana b'u Rwanda turabagabo cyangwa warenganya Kabarebe na Kagame bateguye bari abantu Jean Paul twebwe nongere mbivuge nyina kuriye hanze n'ubu nongeye ndahunga meze nk'umwana w'umuntu wahunze muri 1994 akamubyarira hanze uwo mwana uvukiye hanze akaguma abwirwa yuko abaze ari wabo kuki tudataha kuko dufite abana babitubaza twamubwira oya hariya ntabwo twahajya kubera uyu nguyu hari abana nzi bafite imyaka 8 10 n'ingahe ababyeyi babo bapfirwa ba sekuru ba nyirakuru bapfa ba anko babo bapfa akavuga ati ariko twagiye guhamba bakamubwira ntabwo dushobora kujyayo abana bise Kagame bad man ni muri urwo rwego hari abantu bamwe abana babwira ariko kuko turi abanyarwanda twatashye cyane cyane mu bihugu bari barimo babatoteza ngo batashye haza kuza rero abantu bakababwira ntabwo dushobora gutaha hariya baratumenesheje baradutwikiye twaragiye twarahunze Jean Paul ibyo nibyo byatumye kubera ko hari harananiwe kumvikana ngo igihugu kiruzuye n'inkigira yuzuye amazi nubwo ngo Habyarimana bivuga nge maze gukurikirana abantu ngenegana nabo bambwira ngo yabivuze ashaka kuvuga ngo igihugu kiruzuye kandi koko kiruzuye gifite ubuso butoya ariko iyo uri politician ibintu uvuga ugomba kubyitondera nta kundi abantu bari kongera kubona identity zabo kongera kubona agaciro kabo kongera kubona igihugu cyabo bagomba kugeraho ku mbaraga kuza rero umuntu ukavuga uti aba bantu basubiyeho ku mbaraga cyangwa basubiyeho kuri ubwo buryo ubwo aribwo bwose nibo ba nyirabayazana nibo batumye abatutsi bicwa nibo batumye abantu bicwa mba numva haba harimo kurengera icyo ni kimwe icya kabiri kumva ngo ibyo Kagame arimo gukora ukavuga uti birakorwa n'abatutsi ntaho ubutaniye na Kagame urimo kuvuga ngo abahutu bose n'abagenosideri mu ruzungu baravuga ngo two wrongs don't make a right amakosa abiri nta kuri ikintu ngo kibe cyo Jean Paul ibintu bihabanye n'umurongo wacu w'ihuriro n'umurongo wacu witahuka n'umurongo wa P5 twebwe turashaka ngo twunga abanyarwanda muri strategy zacu ya mbere na mbere ni ukunga abanyarwanda ntabwo ushobora kunga urunga abantu batandukanye ariko abantu baza bavuga ngo bano nta kibazo bari bafite niba nta kibazo bari bafite Arusha yaberewe niba nta kibazo bari bafite abanyanduga n'abakiga nabyo byari abatutsi n'abahutu ni ukwirengagiza rero ni ukureba ngo ntabwo nshaka nk'uko nabivuze ntabwo ari akazi kanjye mujye mu mateka amateka azakorwa n'abayashinze no gusobanura bino bintu byacu buri abantu bizajya bigira abafite expertise badashyiramo na politiki ngo bigire ariko njye nashaka gusobanurira abantu babirebe aho biba bitangirira n'impamvu umurongo wacu aho ubushingiye umurongo wacu ushingiye yuko mbere na mbere amateka yacu ni mabi ntabwo ari meza ariko ni ayacu ntabwo dushobora kuyahindura igikurikiraho rero ni ukugira ngo aya mateka tuyemere tuyasangire tubwizanye ukuri mu gihe nyacyo muri ya highly inclusive cyagiye tuzicara tugasasa inzobe highly inclusive dialogue abantu perezida cyangwa chairman wa steering committee ya P5 aherutse kuza Etienne Masozera aherutse kuza agasobanurira abantu iyo dialogue impamvu tuyishyiraho ni uko dushaka ngo duhuze bari abantu buri watonekaye wese amenye ngo n'abandi barimo kumwumva
ariko baramwumva mu ruhare rwo kugira ngo twubake dusase inzobe tujye imbere. Kuza rero ikiganiro cyose kikibanda mu gushaka no gukomvisinga n'abatashaka kumva, ukabakomvisinga bati bano nibo bantu babi cyane, abavuye intara nibo bantu babi cyane. Ni nk'uko ubu ngubu abantu batwandikira Jean Paul twe turi hanze ngo bariya abantu ntabwo muri mu gihugu, kamani simuze mu gihugu murebe, mwebwe mwaratakaye, ibyo muvuga ntabwo mubizi. Kandi tuzi yuko babyandika batyo, ariko mwajya kuvugana one to one ati turapfuye ntabwo tuzi igihe tuzakirira uyu muntu. Iyo ni double standard. Twebwe rero ingingo ya kabiri niyo kugerageza kunga radiyo. Impamvu twemera abantu ngo baze, ntabwo mvuga ngo turaza kubuza abo bantu kuza. Abo byababaje cyangwa babyumva nabi babyihangane, tugomba gutangira kumenyera bino bintu. Ariko njye nasabaga yuko buri muntu uzajya uza kuri radiyo adufashe, uza kuri radiyo itahuka adufashe, aza ari muri urwo rwego rwo kureba ngo amateka yacu ni mabi, ntabwo ari meza, ariko tugerageze turenge ayo mateka tuyakoresheje kwiga kugira ngo tugire heza imbere, heza hazaza, twigire kuri yo tugira heza. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, iyi radiyo tuyikoreshe kugira ngo twunge abantu, buri muntu wese aza avuga ibintu. Ibyo uvuga, waba umupolisiye waba utari umupolisiye, unuza kuri radiyo uza ufite ibintu byo kubaha, udatoneka abantu, utumva ngo umututsi yumve ngo yazize kuko abandi batutsi baje, kandi wenda nta n'icyo yaranabiziho, umuturage pizanti ntabyo yari azi by'intuza, ugahakana ngo ntabwo jenoside yateguwe, kandi muzi yuko ngo buri muntu wese yari azi yuko buri umututsi we yari ari wese bari bafite lisitiye n'abantu babiwe n'abantu bagira ibiki ngo bitwe ibyitso. Ibi bintu Jean Paul nimeshya ngo bibe kiriya, abantu babimenye. Uwababaye ntangire kubababaye, abababaye ntabwo ari umurongo wa RMC, ntabwo ari umurongo w'ihuriro, ntabwo ari umurongo w'itahuka. Kubabikoze nabo bagende bari reflecting, abafite ibyo bitekerezo bari reflecting, bibaze ibi birubaka cyangwa birasenya, birunga cyangwa ntabwo byunga. Niyo mateka dushaka kugira ngo natwe dusubira muri kiriya gihugu tuzavuga tuti iriya FPR yakoze ibi ngibi, so bagomba nabo kwicwa cyangwa bakameneshwa. Iyo ni ikibazo ndimo kubaza abanyarwanda muri rusange, ariko cyane cyane abo bireba. I hope yuko iyi clarification ihagije, wenda mu biganiro bizaza Serge nawe azatanga umurongo wa radiyo kugira ngo ibintu bisobanuke. Ntabwo dushaka ngo natwe tuzabe binani tubuze abantu kuza kuvuga ibyo batekereza, ariko abantu babivuge bafite umurongo. Ntabwo mushobora gukora ibintu mu kajagari cyangwa bidafite umurongo. Hagomba kubamo umurongo ugenderwaho no kubahana no kudatoneka abantu. Either way, hagira umuntu w'umututsi uza akavuga ati abahutu reka bapfe byagenze bitya, kuko turabizi ingaruka yabyo. Cyangwa ngo haze umuntu w'umuhutu uza ngo ashake ngo avuge ngo abatutsi bapfuye reka bapfe, byatewe na bariya bagenzi babo, byatewe no kurasa indege. Jean Paul mu magambo make n'ibintu ashaka kuvuga. Urakoze cyane ku bunyemerere. Ali murakoze. Ndabyumva neza ko nubwo koko n'igihe kiba kigira, ariko tugomba kukireba, ariko hari ibintu bimwe cyane cyane ko biba bikenewe ko nabyo koko byakumvikana kugira ngo n'izo confusion ziveho hagati, cyane cyane nk'abakurikirana nyine ku biganiro bya radiyo itahuka bashaka kumva yenda nk'umurongo wa radiyo cyangwa se editoriyo ya radiyo itahuka, kandi rimwe na rimwe bakamenya nabwo gusobanukirwa ko haba igihe opinion y'umuntu nabwo itagomba kutwitirirwa. Ali Abdulkarim, ndagushimiye kuri uwo mwanya ufashe usobanura ushaka gutanga nyine umurongo cyangwa se kumva ko editoriale ya radiyo itahuka itandukanye n'ibyo abantu bashobora kuhavugira. Jonathan, ngira ngo urumva ibyo bintu nyine byo kwisama wasandaye. Ijambo ni ryawe. Jonathan, ubanza Jonathan nanone yavuyeho, aho yari ari Abdulkarim ku itariki ya 14 z'ukwa karindwi umwaka wa 2017, aho yiyamaga nyine abahakanyi n'abapfubyi kwitahuka. Aho ngaho
ni ibintu byumvikana barumiwe nyine ariko nibyo bikururiye kuko icyo kibazo twari twaragiye tukizana nk'uko Jonathan Musonera yabivuze ndetse nubwo yarabwiraga ngo rwose hakwiye kugira ngo nyine umurongo wa radiyo itahuka serije yazawusobanurira abo bantu ntacyo byatanze kuko aho turi mu kwa karindwi mu kanya twumvise aho ku itariki ya 28 z'ukwa 12 no kuvuga hashize amezi hafi 5 gusa aho Enoch Kabera yariraga arizwa nyine n'abo hakanyi basubiriye ndetse serije agakomeza akabyumva ntagire icyongeraho. Jonathan ijambo ni ryawe niba uriho nyumva niba utariho nyumva ndagira ngo ndibugeze aho ngaho nsoze dore ko n'amasaha agenda akura. Ijambo ni ryawe Jonathan. Ikiganiro twatangiye inshuti muduteze amatwi reka ndebe mu kanya mu gihe ndiho nshaka Jonathan yashyizeho akaririmbo. Ikiganiro twatangiye ni ikiganiro twahaye ino nyito FPDMI munyihanganira cyarwaye gripe. FPDMI yatangaje ko Loni nayo yahinduye inyito ya jenoside. Icyo kiganiro nako si icyo kiganiro iyo nkuru yasohotse ku wa gatanu nk'uko twabivuze ku wa gatanu mu mpera z'icyumweru gishize hashize iminsi 3 ariko abari basanzwe nyine bahakana jenoside barabihagurukiye nk'uko mumaze kumva nk'uko twagiye tubyamagana kenshi nk'uko ndetse n'abakorana nabo nk'aba Enoch Kabera ndetse n'abari Abdul Karim byagezeho bikabarenga bakabyamagana ndetse kuri Enoch Kabera ni inshuro irenze imwe twashyizeho 2 ariko hari n'izindi ibi rero ni ibintu bitari byo kwihanganirwa twashatse kongera kubisubizamo kandi tuzakomeza no kubyamagana twumvisha cyane cyane abafite amatwi yumva kuko intagondwa zo ntizumva birumvikana ariko abafite amatwi yumva bariho batwumva nibo mu by'ukuri tuba tugamije tuzakomeza tubyamagane. Kanya ndiho nshaka gatoya Jonathan mbeshyizeho akaririmbo ndebe ko namubona tujya mu gusoza kino kiganiro. Nshuti rero muduteze amatwi muri kumwe na radiyo ishakwe ijwi rya Rwanda Freedom Movement. Reka mbeshyizeho akanya gato cyane mbeshyizeho nanone indirimbo ushaka Jonathan. nicyo kibi kiruta ibindi, urupfu nicyo kibi kiruta ibindi, ariko rutubera inzira igana ikiza kiruta ibindi. Urupfu nicyo kibi kiruta ibindi, urupfu nicyo kibi kiruta ibindi, ariko rutubera inzira igana ikiza kiruta ibindi. Urupfu ni wo muryango ugana Imana.
arakoze cyane. Nanone Kizito Mihigo, Jonathan Musonera ashobora ko yabonetse. Jonathan rero nyumva nagira ngo niba wanashoboye gukurikira iya clip ya Ali Abdul Karim, clip ndende isumbye ziriya twari twumvise, niba washoboye kuyumva ugira icyo wayivugaho mu by'ukuri, ijyanye nyine no kuvuga kwamagana ibintu nk'uko natwe twari twagiye tubivuga tukiri kumwe, tukaba twanabikomeje tutakiri kumwe. ijambo ryawe Jonathan. urakoze muvandimwe Joseph, niba unyumva neza noneho. ndakumva neza cyane. urakoze cyane. nayumvise clip, nayumvise rwose, nayikurikiye. ikintu gusa gitangaje kirimo, urumva imvugo ari Abdul Karim aravuga ni imvugo y'umutima ubabaye, y'ibyo twagiye tubabwira ko bimaze kubabera umusaraba, kandi mu by'ukuri ari bo bahoze baturwanya mu gihe twamaganaga iri hakana se cyangwa se ikoreshwa nabi bya radiyo itahuka, bashyigikiye Serge n'abo yakoreshaga muri iri hakana. ikindi mu byo ari Abdul Karim avuga, ibyinshi nabyo urebye birimo guhuzagurika mu myumvire, birimo guhuzagurika mu guhisha ukuri, harimo mu by'ukuri no guhisha gukoresheje ikinyoma gikabije, kuko icya mbere cyo aravuga ngo nibyo bemera muri RNC no muri P5, ariko siko biri. ntabwo ari byo bemera, kuko babaye babyemera bafite guhuriza hamwe, kwibukira hamwe byarabananiye kubera imyumvire yabo, ari iy'abo Batutsi ari n'iy'abo Bahutu. ntabwo bumvikana ku myumvire yo kwibukira hamwe. ikindi ntemeranywaho nawe, aravuga ku by'indege, akavuga uko yabaye imbarutso cyangwa ari nko gucana ikibiriti ugatwika, ngo bikozwe na Kagame. nibyo byakozwe na Kagame, ariko ntavuga yakoresheje nde, byakozwe bite. ntibashobora kubiganiraho. kubera iki? kuko uwabikoze niwe shebuja. ubu ngubu aho arahishira ukuri. nta nubwo bashobora gutinyuka gukora deba kuri jenoside ngo berekane mu by'ukuri ni uruhe ruhare FPRDMA yagize. ese urwo ruhare rwo kuvuga ko iyo ndege nayo ari nk'ikibiriti bacanye nk'uko abivuga, byagize ingaruka zihe? FPR yo yabikoreye iki? ko yari ibizi ibizakurikira. ese abatutsi bitwaga kwavuga ngo abatutsi bari hanze ngo baba ari kubagerekaho icyaha, uwamubaza mbega abatutsi FPRDMA yicaga kuva 1990 dutangira urugamba kugeza mu iraswa ry'indege habayeho itsemba Batutsi, byo kuki atabigiraho ikibazo ngo abe yanakibaza ko afite amahirwe yo kuba ari kumwe n'uwabiyoboye? ni ukubera ko FPRDMA kwica Abatutsi ntabwo ari ikibazo kuri yo, kuko niho yabashije kubona uburyo bwo kubasha gufata igihugu, kuko yari izi neza ko ishoye itanze igitambo w'Abatutsi, kuko yari izi ko hari ibishugi by'interahamwe bizabarimbura, nk'uko Merenide yabigenzaga na mbere y'uko jenoside iba. ngira ngo nkwibutse Joseph, uribuka iyicwa ry'Abatutsi ba Bugesera, uribuka iyicwa ry'Abatutsi b'Abagogwe n'abandi Batutsi mu gihugu uburyo bagendaga bicwa. uribuka ko Abatutsi bari bafite ingorane zibari hejuru nk'uko twagiye tubigaragaza mu mateka yacu kuva 1959. ibi rero ntabwo bashobora kwicara hamwe ngo babiganire. ibyo avuga ngo P5 bahuriye ku ki? ahubwo ni iki kibahuza?
ko batemera jenoside yakorewe abatutsi ntibemere jenoside yakorewe abahutu abo bamwe bakaba bafite ibyo bemera abandi bakaba bafite ibyo bemera bidashobora guhurizwa hamwe ngo bakore gahunda yo kuba babwiza abanyarwanda kuri bubakiye kuki ese iyi weakness iri muri aba batutsi bo muri RNC bumva izabafasha kugera kuki noneho ko niyo P5 bavuga ko ahubwo ko yasenyutse batinya no kuvuga ko ari P4 niba nayibaho ntushobora kubakira ku kinyoma kandi ikinyoma gishingiye ku maraso yamenetse y'abanyarwanda ngo uko kuri uzatsinde uko kuri ntibishoboka ntabwo ikinyoma kijya gitsinda ukuri ni nabyo tuvuga ibi bya FPR-DMI igenda irwana n'inyito ya jenoside yakorewe abatutsi jenoside yakorewe abatutsi abo abarokotse bamariye iki abo batutsi bagiye kugira ngo barimburwe muri iyo jenoside iyo uruhare rwayo yagize uvuga ite uretse guhakana ese jenoside yakorewe abahutu iyivugaho iki ikihishe inyuma y'ibyo byose ni iki ikindi uyu mugore ngo bizategereza abanyamateka Jonathan ngo jenoside yakorewe abahutu twe twemeza kandi tuzakomeza kwemeza ngo bizategereza abanyamateka bande bikomeza uyu mugore nawe ngo uyu mugore Rwabiza ufite nawe izo mvugo nk'izo zabo bose ngo kugaragaza ibyabaye ngo n'amagambo akoreshwa ngo ni ingenzi cyane ngo igihe havugwa kuri jenoside ngo amayeri yo guhakana no gupfobya jenoside ngo arazwi neza ngo abantu barimo ngo barimo n'abayigizemo uruhare ngo bakunze kuvuga ko habayeho jenoside ebyiri ngo bibwira ko kuvuga ibyo byabakuraho uruhare bayigizemo ntabwo kuvuga ko habayeho jenoside yakorewe abahutu bikura uruhare ku bagize jenoside yakorewe abatutsi kandi ntabwo bivuga ngo abakoreye jenoside abahutu kuba jenoside yakorewe abatutsi bakuraho icyaha cyo kuba barakoreye abahutu jenoside ibyo byumvikane neza nawe abyumve neza jenoside yakorewe abatutsi ifite abayikoze n'abayigizemo uruhare na jenoside yakorewe abahutu ifite abayikoze n'abayigizemo uruhare nubwo bitwaza icyo kintu ngo Loni ntabwo irashyiraho urukiko ariko yakorewe abo bantu ni abanyarwanda bishwe rw'agashinyaguro ntabwo ari ikintu cyo gucecekwa ngo tugihishe twe tuzakivuga tugishyire ku mugaragaro ntabwo uko kuri tuzagupfukirana ni nacyo dusaba tunanenga opozisiyo ko idakwiye kwifata mu mvugo nk'imvugo za Kigali n'abakozi bayo kuko Kigali ifitemo inyungu muri ibi byose muri aka kaga no muri ano maraso none se opozisiyo yo ni iyihe nyungu ifite muri ibi ni iyihe nyungu mu guhishira ukuri ku mahano yagwiriye abanyarwanda bo mu moko yacu yose ni iyihe nyungu ifite mu guhishira abagize uruhare muri aya mahano ni iyihe nyungu izakuramo cyangwa izubakisha mu kwibwira ko yasimbuza Kagame ikinyoma nk'icyo Kagame yubakishije igihugu na FPR na DMI ibyo rero nibyo uyu munsi wa none twahagurukiye kugira ngo twerekere mu nzira y'ukuri twerekere mu nzira yo kwiyunga twerekere mu nzira yo gufatana mu mugongo twerekere mu nzira yo kuvurana ibikomere apana mu nzira yo kugira ubabaza undi cyangwa uhutaza undi kugira ngo twishyire mu kababaro k'undi wumve ko ikikubabaje ari nacyo kibabaza undi wumve ko umubyeyi wawe cyangwa se umuvandimwe wawe cyangwa se inshuti yawe cyangwa se umwana wawe ari nako na mugenzi wawe umubyeyi we umwana we inshuti ye umuvandimwe we bamubabaza aho ngaho nituhagera tuzabasha gufatana mu mugongo tubashe kuvurana uyu mubabaro n'akaga n'ibikomere twatewe n'ubutegetsi bubi bwa MRND-CDR na FPR-DMI
joseph wafata ijambo wenda nawe urakoze cyane jonathan, urakoze cyane. ubu ndetse twarengeje amasaha kubera ko twagiye tugira utubazo twa tekinike, ariko reka ngushakira agashinguracumu k'umunota umwe gusa. hari ku itariki ya 22 z'ukwa 2017 ni uvuga ko hashize amezi 6 gusa, amezi 7 wumve nyine aho ibyo bibazo nanone ibyo bibazo byo guhakana jenoside bigeze aho bakibaza n'umurongo w'iriya radiyo itahuka twashinze, noneho hakabaho gushaka mu by'ukuri kugira ngo tuyihurwe, bakanabigeraho tukayihurwa nyine tukajya gushinga izindi radiyo kugira ngo twe kugumana ubwo burozi buhita kuri radiyo twashinze. reka wumva kandi uko nabonye ari n'abavuga ngo Diane n'umukandida w'ihuriro kandi ibyo atari byo. radiyo itahuka barabivuze kiware narabibonye. radiyo itahuka ifite freedom yo gukora komenti, ni radiyo dufite iyo expression yo kuganiriza abanyarwanda, ariko ntabwo wafata ibya radiyo itahuka ngo byitirire ngo ishyaka rya RNC ngo rifite umukandida Diane n'abandi bashaka kubyuriraho. ndagira ngo ibyo bibe clear. radiyo itahuka ni network ya radiyo aho abantu baza bakaganira tukavugana ku makuru ariko bitandukanye n'ibyemezo by'ishyaka cyangwa by'ihuriro nyarwanda bigomba guca muri politike ya RNC. ntabwo rero RNC iri mu matora, Diane nta nubwo ari umukandida wa RNC. twe turi radiyo dufite ubwo burenganzira bwo kujya gucukumbura no gukora komanteri ku byo twifuza. abandorusa barandosa ku giti cyabo, ariko ntabwo ari RNC yandorusa Diane Rwigara. ibyo birumvikanye. Bisamaza wateze amatwi Philippe Mpayimana kandi wumvise ibyo avuga. Jonathan, radiyo itahuka ntabwo ari ijwi rya RNC, ijambo ni ryaho. urakoze muvandimwe joseph, ngo burya ngo ibi bisekwa nk'ibyiza ni agahomamunwa. urumva noneho serije aravuguruza umuyobozi mukuru w'itangazamakuru cyangwa se umuvugizi wabo ariwe ari tumaze kumva mu kanya. noneho aramubwira ko radiyo ahubwo atari iya RNC. ubwo se noneho urumva nawe abantu bakurikira radiyo koko nabo bazadusobanurire iyo bumva izo mvugo z'abo bantu bombi. umwe ni umuyobozi wa radiyo, undi ni umukuru w'iyo radiyo, ni n'umukuru w'itangazamakuru wa RNC. radiyo kandi ikibabaje ni wose rero uvuga ngo ntabwo radiyo ari iya RNC, avuga ko radiyo ari ijwi rya RNC. none se ubu isigaye ari ijwi rya serije? urumva kubera ikinyoma no kuba mu by'ukuri ya weakness nakubwiye iri kuri bariya batutsi bo muri RNC, radiyo barayibambuye, basigaye batinya no kuvuga mu by'ukuri no kwamagana ku mugaragaro aya mahano mu by'ukuri. yego ni ishyano. urumva aravuguruza umuyobozi mukuru we aravuga ko radiyo ikora ibyo ishatse ikavugiraho ibyo ishatse. yego ni umuyoboro wa RTRM no kuvuga guhakana. ni ishyano birababaje. abadukurikira batwumve neza, bakurikire neza, bumve aba bayobozi bombi. umwe aravuga ati radiyo ntabwo ari wo murongo wa radiyo itahuka, ntabwo ari wo murongo wa RNC, rwose twamaganya abo bantu baza kuvugiraho ibi ngibi. undi nawe ati radiyo itahuka irigenga, igomba kuvuga ibyo ishatse, ntabwo ari radiyo ya RNC. ikivugira ibintu bya MNDCD cyane cyane ishatse. none se kandi yarangiza ikavuga ngo iyi ni radiyo ijwi ryande rya RNC. yego rero mu by'ukuri ntabwo twifuza ko opozisiyo ikwiye kubaho mu guhuzagurika mu kinyoma, ikwiye kubaho mu guhuzagurika cyane mu kaga n'amaraso yagwiriye abanyarwanda. twifuza ko opozisiyo ikwiye kwikubita agashyi igatekereza ikavuga ngo
reka duhagarare ku maguru yacu tuvuge ukuri kose ku byabaye ku banyarwanda kandi turwanye ikinyoma aho kiva kikagera kugira ngo tubashe gutsinda no gutsinda burundu ikinyoma cya FPR-DMI. nkaba rero urakoze cyane. Yego, niba nasoza n'amagambo abiri gusa. soza rwose. abadukurikiye rwose mbashimire kuko iki ni ikiganiro gikomeye kandi ni ikiganiro gifata ku ubuzima bw'abanyarwanda ku kaga katugwiriye. nkaba ngira ngo mbisegureho aho naba wenda nateshutse ntavuze ibikwiriye. abadukurikira bumve neza icyo nifuza ni uko ukuri kujya ahabona ku maraso yamenetse ku banyarwanda bose bo mu moko yose kandi ko twemera ko jenoside yakorewe abatutsi ndetse na jenoside yakorewe abahutu kandi tuzahora tubyibuka tubizirikana kandi turwanya icyo ari cyo cyose cyatuma abanyarwanda bongera kugwa mu kaga ka jenoside ndetse tuzaguma twamagane buri wese cyane cyane ndetse abo muri opozisiyo bashobora gukoresha imvugo nk'iya FPR-DMI batumva ukuri cyangwa se batinya kuvuga ukuri kugira ngo bahishire amabi baba baragizemo uruhare cyangwa se bahishire amabi bene wabo baba baragizemo uruhare ku nyungu zabo bwite. amahoro n'imigisha y'Imana bavandimwe bibane namwe. murakoze. nawe Imana n'amahoro y'imigisha y'Imana bibane nawe Jonathan. wakoze cyane rwose. ndumva kuvuga ukuri nta muntu wagombye ko watonetse kuko ufite urukundo. FPR-DMI yubakiye kuri jenoside yakorewe abatutsi idakunda na gato abatutsi imbere mu gihugu tunabyibutse. ideoloji ya FPR-DMI n'iya MNDCDR zirasa cyane zishingiye ku moko ku bwicanyi ku kinyoma ariko rero mu rwego rw'inyungu kugeza ubu abunguka gusa ni FPR-DMI. umuntu akaba yibaza rero ikirukansa MNDCDR impamvu idafata isomo ngo ibone yuko mu byerekeye byo kubeshya nubwo basangiye byinshi na FPR-DMI. FPR-DMI ibafiteho rwose intambwe ndende ku buryo bagombye kureka bagombye kureka ingendo ya FPR-DMI. nshuti mwari muduteze amatwi rero nshimire Jonathan Musonera kuri ubu busesenguzi bukomeye yakoze kandi bunashingiye ku bikorwa bikomeye yakoze dushinga RNC dushinga n'iriya ditahuka basigaye baragize agatobero ka MNDCDR. ikiganiro cyacu cyari gifite ino nyito FPR-DMI yatangaje koloni nayo yahinduye inyito ya jenoside. mwari kumwe rero nanjye Joseph Ngarambe hamwe birumvikana na Jonathan Musonera. nongeye gushimira ijoro ryiza kandi aho utaha kuwa mbere utaha muzaba muri kumwe nanjye na Bwana Sixbert Musangamfura tureba hamwe ibiganiro amakuru nyine azaba ari amakuru y'ingenzi. navuga byinshi navuga byose nkagira uwo nkomeretsa akababara. w'imijambo navuga ibibabaje gusa nkagira uwo mbangamira kavaho abifata nabi akarakara. nagira ibyo shima byiza byo kuririmba agira uwo shabuza nta munoza. inkovu ni nshyashya muvandimwe umutima Rwanda ufite intimba
ntugahobore burya kwiheba nirwo rupfu wimpa ijambo navuga ukomererwa iyo mbonye imfubyi zabuze kivurira kugeza amagingo wimpa ijambo navuga abapfakazi n'ababuze ababo n'agahinda kenshi katazashira wimpa ijambo nafata impu zombi nkavuga indimi ebyiri kamere gacurama nigezweho ntasabwa imbabazi ntazo nigeze kandi ubworoherane nta kiguzi ntashyira umubabaro wanjye ku munzani w'ishavu nkabwirwa yuko udashyitse wimpa ijambo navuga amateka buri wese yanyuze kugeza uyu munsi umarira wimpa ijambo nabuze induru icyenda n'ine y'igihugu cyose mu ngaruka iyo mbonye utwangavu turera utundi cyangwa se utugimbi tuyobora ingo iyo mbonye utwana tw'udutambambuga dutamba iyo mbuga ya gereza wararize Rwanda wararize Rwanda wararize nyamara ntugahogore ujya kwiheba nirwo rupfu wimpa ijambo ndeka undorere abazi amateka amavu n'amavuko y'inzika zose wimpa ijambo ntaregwa gusopanya kandi nshaka kunga n'ukwiyunga nyakuri n'ukoroherana wimpa ijambo nahitamo guhigima cyangwa guhwihwisa kuko ibyo mu matamatama byose bizashira